Hariya ngo iki gitabo ushaka niko ushaka gukuramo. Kariya kantu leta tumenya gahunda nyine turi bukorere. Noneho Hari icyo nawe bitwaye se? Bitwaye se cyangwa wowe ntufite nimero ye? Yego pe, ndayifite. Muhamagare. Urukundo. Hitamo nyine, none se biragutwara iki? Ubu ngubu turi abana babi koko? Uri kubona turi abana babi? Yewe, nta mutima mubi bro, waza ukisanzura. Ngo base bwiza. Ukahaba nta Ufite ubwoba? Uza ukisanzura, njye nta kibazo. Uza ukaryama nkaryama, njye nta kintu biba bimbwiye. Siko ufite? Kaduhamagara uriya mujama nyine, urumva, tumubwire aza duteruze akantu, noneho nagera hano nyine, urumva, leta tumenya gahunda nyine turi bukorere. Noneho Hari icyo nawe bitwaye se? Bitwaye se cyangwa wowe ntufite nimero ye? Yego pe, ndayifite. Muhamagare. Tumuhamagare. We muhamagare ese we namara kugera hano ubundi mugatuke nabi, tuze tumwakira tubwate bawicayeho unaruhuka ukana gahita kabibasa ibikini byawe. Ok, katumuhamagare ntarebe. Alo, uri hehe? Ndumva waza hano, hari akantu dushaka kudufasha. Bimeze bite? Waje? Nari Icara hano nyine. Ibyo kwicara se byari birimo neza? Mba wicaye, nta kibazo pe. None se ngo bimeze bite? Bimeze neza, nta kibazo. None se nyine ngo bimeze bite? Nyine murampamagana rero ahantu kurenza nirukanka kanuma ateruza. Nashushe n'amaguru. Oya, none se N'amaguru. oya, na nyine urumva akantu duteruza ntabwo barakazana nyine, tuba uretse gatoya. None se ubwo nari bubateruza akantu kataragera? Nyine ntabwo karahagera, wowe ugumye Urumva hano se aho ntari bimeze? Sibyo se? Urumva hano nyine. Ariko nyine muvuga mutankora. Ntoya kugukora se bigutwaye iki? Njya ntabwo nkunda abantu Oya, bakora. ntabwo Se ari nimba umuntu ikibazo da. agukoze ku rutugu? Ntabwo ari ikibazo. Ibyo ni ibintu birenze ku buryo Kugukoraho gutya gusa. Niba ari ibyo ahubwo nimureke nigendere, nimureke nigendere, nzagaruka njya kureba ku kantu. Ugenda ujya. Umva se, wowe urumva ukuntu bimeze se? Umva wowe ukuntu bimeze nyine, akantu twakoresheje kameze nyine ukuntu ko urabona mu gikorwa cyacu nta kintu na kimwe kirimo. Urumva twebwe ni akantu twakoresheje kugira ngo tugashyiramo, tujye dushyiraho utuntu kuko Mbese nyine kariya kari byo ndi kubabaza, Reka ni kubabaza murindiriye, ahubwo. wowe wicaye hano ukarindire kahagereye. Se nakicara nicara, ariko nyine mutari kunkora. Oya, katugukoraho nta kibazo. Twe ni ikibazo. Ese basi uraninya? Ntabwo nyine ntabwo ngutinya, ariko Gusa kuba wamukoze, ubu se kuba wamukozeho bitwaye iki? Ntabwo njyewe nari ndi kugira ngo nyine ni akantu bateruza ngahita nigendera. Oya, uretse Nawe buretse nese umuntu uri bwakaze niko ataragera hano. None se ubundi uwo muntu ari kukazana, ntari kukabateruza akabashyira mu nzu? Oya, dushaka nawe ugashyiramo yewe. Se we nimba tukuba ukagera mu cyumba cyacu, ni ngombwa ngo n'abandi bose baze bahagere? Njyewe no kugera mu cyumba cyanyu, rega hano hantu njya mbona hatinyitse, hagendera ubwoba. Gusa buteye ubwoba Nta bwinshi. by'ubwoba ariko. Tuhari ahantu turi babiri, nawe wa gatatu, ubuse ubwoba ufite ni ubu. Reba nk'ukuntu muba mumeze aha. Se bigutwaye iki? None se urabona urumva? Bigutwaye iki ra? Wagiye wambara. Bigutwaye. Mbese gutya ari bibi? Reka Ntabwo gutya nta ribi. ngukunda. Ntabwo ari nabi, ariko nawe da. Gutya nta ribi. Buriya byari ukuntu iyo nambaye buriya nk'ibintu, ubundi barumva muri akamaro mu bintu ngo bigeza, urumva, kuko hari igihe nambaye ibintu bigeza nyine ukabona ni iby'ubufu. Aba ari Ni fo. ibintu agezweho. Gutya nibyo neza. Nka gutya nk'iyo turi kumwe njye mba numva buriya nisanzura, ntabwo nisanzura. Urabona nyine bikaba nsoma. Reka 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 reka, ibyo bintu ntabwo njya mbikora. Kubera iki Ntabwo njya mbikora, utabikora? ntabwo None se nabikora. birasabitse? Oya, ntabwo nabikora. Oya, nawe da. Se ko mbona uba ufite ubwoba cyane, ubundi ni ukubera iki? Imana Ufite sinababwiye. ubwoba ni ukubera iki? Ahubwo ndi kubona wagira ngo ni ibindi bintu mwampamagariye. Oya, ariko nabyo wanabikora bibaye ngombwa. Si wabikora? Si wabikora bibaye Ntibareba ngombwa? nk'ukuntu muba mwiyambitse. Ntabwo ari se ufite ubwoba ubundi ni ukubera iki? Njye nimundeke ahubwo nigendere, kuko ndi kubona ibintu mpamagariye gukora atari byo ndi gukora. Reka reka. Mana we. Oya buretse, ariko ufite ikihe kibazo? Nimureke nyine njye ndaza kugaruka nje guterura ako kantu. Oya ntawe uri kujya, ariko n'uburetse. Mana we. Uri kwirukanswa n'iki ubundi? Ubu nyine mbaye nka Yesu Ese nicaye ni hagati ibiki biri y'ibisambo. kukurya? Ni ibiki biri kukurya ko ndeba udahamije hano? N'ukuntu mwambaye byatuma umuntu arembwa. Gusa nk'ubu ko muri gutuma gahore gahore. Iki se? Ngahumva ngahumva. Iki? Oya ngahumva. Iki se? Reba nk'ibibazo mwaba muri kumwe. Ibibazo Wowe, tubikemure. Allo. Oui. Tubikemure. Njye ntabwo nshaka kubikemura. Oya, Wahageze? ufite ikihe kibazo? Okay, no, njyewe reka ndebe ukuntu mwoherereza. Iyo kamyo se niyo ije ibiza? Njye mu nda. Oya buretse. Ngahore. Ariko si ikibazo, ese ni ikibazo? Ntaribe, reka nze mbwire uriyo bedi, nta kibazo, azane iyo bene nyine abishyiremo, nta kibazo. Mwe muri ku muhanda, ndetse hari abantu nyine navuze baje kubitwara, hari umuntu. Ni wa muntu. Ukiranye nawe ukunze. Ahantu hano hateye. None se? Ubona ari wagira hari ibiri kukurya, ni ibiki? Numvaga urabona uramuje mu baduhaye, sibyo? Ntabwo nyine ntabwo aratumenyera. Kata. Uretse kugenda wowe, umujama agiye kugera ahangaha, hari ikibazo? Ariko se koko mwari mufite gahunda y'ibyo bintu? Ngo iyo gahunda irahari, urumva iyo gahunda Umva nyine wowe irahari. ukuntu bimeze, ukuntu wowe urabona ukuntu bimeze. Iyo gahunda irahari, wowe waburetse. Sibyo? Ese wakojeje umuriro cyane umuntu wakunda telefone yanjye, ndi kumva ifite ikibazo byatanje. Reka banza hagera ariko. Mbese sinarukojejemo? Byemeye se? Si wigutinya basi si n'amaseta. Ufite ubwoba? Njye ntabwo ibi bintu mbikunda. Ariko ko ufite ubwoba ni ukubera iki? Ubundi kamubwiye sibyo kandi ibyo ngibyo tubyihorere mu byo guterura utuntu, ubundi wagize umwe ukundira muri twebwe, hari ikibazo? Oya, njye ibintu byo gukunda nyine ndabakunda, simubizi se ko mbakunda ariko. Oya, hitamo nyine. None se biragutwara iki? Ubu ngubu turi abana babi koko? Uri kubona turi abana babi? Yewe, nta mutima mubi bro, waza ukisanzura. Ubwoba se bwiza? Ukahaba nabi. Ufite ubwoba? Uza ukisanzura, njye nta kibazo, uza ukaryama nkaryama, njye nta kintu biba bimbwiye. Si ko ufite ubwoba ni Ubwo ukubera sindi kumva bya bintu byo kuvuga ngo kwibesebura ngo n'ibiki byose. None se biragutwara Wowe iki? naribi, wowe naribi. Hari icyo bigutwara? Ariko uranoroshye Mana we. Ese biragutwara? Ariko uranoroshye. Wowe naribi. Ntacyo biza kugutwara. Wowe. Wowe, nawe nta kibazo. massage kuko Si byose. muri iyi minsi ariko nari naravunaguritse. Hari ikibazo? Mana we, none se nyine mwaretse nkigendera basi, tuzabikora Oya, ubutaha. twebwe nyine urumva Wowe urumva. twarakwishimiye, Wowe urumva. Yewe, si ubwo ubundi nabashobora muri Kubera iki? Umwangira, umwangira. ahangaha. Kubera iki? Mana we. Se ko ufite ubwoba? Ngaho mva nyine, reba ukuntu mwatumyemo. Oya nawe da, ntugire ubwoba. Ikibazo se kiri hehe? Ubundi mwaretse nkigendera. Uragenda se ujya hehe? Oya agende. Ubundi uri kwirukanswa n'iki wabaye ugumye ahangaha? Ni iki kiri kukwirukansa? Yerega mama, uri kuntera ubwoba. Ni iki? Ubwo se si Nyine uretse se uri kwirukanswa n'iki Njyewe mureke wabaye ugumye nigende. ahangaha? Njyewe Wabaye ugumye ahangaha? Garuka. Inzu nama ndayibona, sinzahagaruka vuba. Urabona araducitse ariko nakubona. Sha nta kundi nyine tugomba kwiyakira, ariko yiceceka. Noneho njye n'uzi ukuntu nari namupangiye Urumva ndi buriya. gutitira. Mana we, byihorere. Ubundi niwe wabyinnye burya cyane. Ese kandi? Kuko namushyizeho kugura guhita gusohoka. Ariko nakubwiye Oya, akatwiyakira. nanjye se ko nari namukunze Nakubwiye buriya. akatwihangane ntarebere.